Imana yagufatisha ibintu batenda kwitabisha urukiko. Imana yagufata mu rwego rukomeye ku buryo nta na nkete bakora. Ibintu bitagira nkete. He. Kuko batese nonapfuye ate batanyereye ku makaro. Ninde sumufasha afashwe n'umusonga. Ninde si ibyo se bakwandika iki mu bugenza cyaha. Ni ibintu bitagira dosiye. Imana igufashe gufatisha ibintu ku buryo nta muntu uri bukurikirane urupfu rwawe. Mujye muri tonda gukora ibyaha muri romize barabihererekanya. Kera twagiraga umuntu yakundaga gusuzugura abayobozi ku rusengero. Umuyobozi yambwira ati ibyo bintu uri gukora ntari byo. Akambwira ati genda ati muzasimburana undi uzaza tuzakorana. Nkamubwira ndi cyawe ibyo uri kwigira bazabisiga muri romize. Abayobozi ko bahererekanya romize se. Muri romize urimo gusuzugura abayobozi. Muri romize urimo kutukana. Muri romize urimo kwiba. Birazwi. Nubwo umuyobozi yava Nyamagabe. Agusanga mu ki? Ngo uyu wese kandi dupfuye katazi niyo mvuka. Kandi uri muri romize. Uri muri romize kushira isoni. Uri muri romize kugusha abagabo. Uri muri romize kwambara nabi. Uri muri romize ko wiba amaturo. Shime. Ndagira ngo ngurahize. Uzamuri ikiganza cy'iburyo. Ngurahize kugomba gutura Yerusalemu butahava. Ndavuga mu gakiza. Yerusalemu bivuga mu gakiza. Bivuga mu iki? Ni abantu babiri bari kwikira. Ni hehe? Yerusalemu ni mu gakiza. Ugomba kuba mu gakiza utazagira gute. Utazakavamo. Umunsi wavuye Yerusalemu ukagira ahandi uja. Haba mu kabari, haba mu buraya, haba mu bushura. Uzamenye kutazabura gupfa. Ubu dufite abantu bagenda ariko bakagira gute. Umuntu akaje mu kabari ariko akagaruka no mu cyumba cyo kwa gatatu. Wamubona aha ukagira ngo ntaho yagiye. Dufite abantu bagiye ariko bagira gute. Bagiye bagenda baragaruka. Ukagira ngo umuntu yagiye mu bukwe naho yajanye n'umusore baje mu byabo ariko kongera akagira gute. Akagaruka. Nuko utita ku mbabazi wari waragiriwe ukongeraho ibindi byaha. Bene data, nshuti z'umusaraba, abantu barenze ku ndahiro kandi bakomeje kubwira Imana ngo ikemure ibibazo byabo. Abantu barenze ku ndahiro bakomeje kwereka Imana ko babayeho nabi. Bayeho nabi. Salomo aravuga ngo uhereye none kuko wari wararahiye ugiye kuzira ko warahiye kutazambuka ukaba wambutse. Basanze uwabasezeranyije yaragiye mu kiruhuko cy'izabukuru. Bajya kumuzana iyo bari bamuhaye ngo aze kuruhukira. Baramuzana n'imodoka. Ati uyu niwe warukiri umushumba yaradusezeranyije. Tumusabye imbabazi ko yadusezeranyije nk'umusore n'umukobwa kandi twari umugabo n'umugore. Turasaba imbabazi abaririmbyi batugiye inyuma batera amakorasi. Turasaba imbabazi abatekinisiye bacuranze bazi ko bari gucurangira umusore n'umukobwa. Twarabaye umugabo n'umugore. Turasaba Imana imbabazi. Bararira urusengero rwose rurarira. Bararira amarira. Imana ihita ibabwira ngo ndabababariye. Shimira Imana ko ngize umugisha kongera kuboneka hano ni mu rugo. Nubwo tuba turi iburengerazuba ariko twese hano ni mu rugo. Amen. Kubashitsi abasangwa bo barabizi ko turi abana mu rugo. Amazina nitwa Nshizirungu Emmanuel, ndubatse mfite umudamu n'abana, ndi umubwiriza butumwa bwiza bwa Yesu Kristo umuhamagaro. Ndi umukristo wo muri paruwase ya Gasasa ikorera mu karere ka Nyabihu
kwitorero rya Kadahenda ubwo ni mu rurembo rwa Rubavu ariko nje n'umuryango wanje dutuye Musanze ndashimira Imana ko nongeye kugera hano mu cyumba cyo kuwa gatatu Yesu aduhane imigisha abafite Bibiliya murambure Bibiliya dusome ijambo ry'Imana ndifuza ko dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya mbere cy'abami igice cya kabiri turasoma duhereye ku murongo wa 36 ku murongo wa 36 turihuta tugeze kwa 43 babwira handi dusoma umurongo umwe muri Samweli turasoreza ku wundi murongo umwe mu mubwiriza tuvuge bike ibyinshi umwuka wera ababivuga abari mu materaniro amen igitabo cya mbere cy'abami igice cya kabiri ku murongo wa 36 haranditswe ngo bukeye umwami atumira Shimeyi aramubwira ati wiyubakira inzu i Yerusalemu uyigumemo ntuzayivemo ngo ugira handi uje umunsi wavuyeyo ukambuka akagezi Kidironi uzamenye neza ko utazabura gupfa amaraso yawe azabe ari wowe abaho Shimeyi asubiza umwami ati ibyo mbwiye ni byiza ukuvuze mwa nyagasani niko umugaragu wawe nzabigenze nuko Shimeyi aba i Yerusalemu ahamara iminsi myinshi hahise imyaka itatu abagaragu babiri ba Shimeyi baracika baja kwa Akishi mwene Maka umwami w'Igati bukeye babwira Shimeyi bati abagaragu bawe bari Gati Shimeyi arahaguruka ashira amatandiko ku ndogobe ye aje Gati kwa Akishi gushaka abagaragu be nuko Shimeyi aragenda abakura Igati hanyuma Salomo abwirwa ko Shimeyi yavuye i Yerusalemu akaja Igati akagaruka umwami atumira Shimeyi aramubwira ati harya sinakurahije Uwiteka nkakwihanangiriza rwose ndi umenye neza ko umunsi wavuyeyo ukagiraho ugana hose utazabura gupfa harakabazo ukansubiza uti ibyo uvuze ni byiza ndabyumvise none niki cyakubujije kwirinda indahiro y'Uwiteka n'itegeko nagutegetse Imana itubabarire cyane dusome muri Samweli igice cya 14 mu gitabo cya mbere cya Samweli igice cya 14 mu gitabo cya mbere cya Samweli igice cya 14 ku murongo wa 26 haranditswe ngo bageze mu ishyamba basanga ubuki bushonga ariko ntihagira umuntu wese ukoze inkoni ukoza intoki ze ku munwa kuko batinyaga kurenga indahiro tusubiremo bageze mu ishyamba basanga ubuki bushonga ariko ntihagira umuntu wese ukoza intoki ze ku munwa kuko batinyaga kurenga indahiro Imana ibaha umugisha numurongo umusigaye mu mubwiriza igice cya 8 ku murongo wa 2 umubwiriza igice cya 8 ku murongo wa 2 umubwiriza mu bitabo byanditswe na Salomo igice cya 8 ku murongo wa 2 haranditswe ngo nkugiriye inama ukomeze itegeko ry'umwami kubw'indahiro warahiriye Imana amen mwakire ijambo ry'Imana
mubumbe wa Bibiliya nta handi turi busome aho niho twateguye kandi ntimwumve dusomye imirongo myinshi ngo mugire ngo bisobanura gutinda hano twatugira ngo tubihuze mu kubisoma kugira ngo kubivuga bitworohere cyane ku mwuka wera nubwo ari twe tuba duhagaza aha akazi gakomeye gafite umwuka wera uri mu materaniro ndagira ngo rero nongere nifatanye namwe mu ijambo ry'Imana kuko umwigisha agomba kugabana nabo yigisha ibyo mbabwira nanjye ndabyibwira icya kabiri twifatanyije n'abari online batari hano mu rusengero badukurikiye ku mbuga nkoranyambaga nabo uwiteka abarebe neza ndagira ngo mbabwire teme tugiye kuganiraho iravuga ngo ukwiriye kwirinda indahiro warahiriye Imana kugira ngo amasengesho senga tagira inkomyi ibyifuzo byawe bisubizwe n'Imana amahirwe yawe atazagira gatotsi nuko wirinde indahiro warahiriye iki Imana iyo bavuga indahiro abantu benshi cyangwa se hafi ya bose bakomeye bagomba kuba bararahiye kuba baragize gute bararahiye hari icyo bita inshingano guhabwa inshingano bisaba kurahira kuba umugabo ni inshingano urarahira kuba umugore nabyo ni inshingano ukarahira ubu iyo tuvuga kurahira mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ni mvugo yumvikana cyane keretse umwana naho abantu bazi ubwenge baba mu buzima busanzwe mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ijambo bita kurahira ni ijambo rikunze kuba ahantu henshi mu mirimo rusange akavuga ngo umukuru w'igihugu arahirira kurinda u Rwanda n'itegeko nshinga general ararahira ministre ararahira guverineri ararahira meya ararahira bisa abantu bararahira n'abakora ibizame by'akazi iyo bamaze kubitsinda hari ahandi baje bakagira gute akarahira kugira ngo bakurahize kandi watsinze n'ikizame ugatsinda ikizame cy'akazi ariko kandi mbere yuko utangira akazi ugomba kugira gute ugomba kurahira ibi byose mubona biba mu isi babikomora muri Bibiliya ndagutangariza ko indahiro warahiye indahiro ni umuyobozi wawe aho umuyobozi atari indahiro ni ijisho rikureba aho abantu batari kukureba indahiro ni umukoresha indahiro ni umukoresha wawe adahari indahiro iragukebura mu gihe abandi batinya kugukebura indahiro iba mu mutima indahiro ivugwa n'akanwa ariko yamara kuyivuga igahita ija mu mutima kugira ngo nsome ahantu nsomye pategure nakomeje gusigana n'umwuka ariko aransinda dore ko akwiriye kunsinda nyine akwiriye kunsinda iyo wanze gutsindwa n'umwuka wera ukora ibibi ariko iyo gutsinze ubutagikoze ikibi ntabwo nakwirirwa mbaza Imana ngo mana ngo ibi bintu ngo ahantu nasomye hararyoshe ngo cyangwa ntiharyoshe no ntabwo njyewe bindeba ibi biryo mugiye kurya byateguriwe mu gikoni cyo mu ijuru niyo babitetse ariko njye ndi umuseriveri ndagira ngo mbaserive ariko sinje wabitetse byateguriwe mu gikoni cyo mu ijuru Haleluya. Bene data niba hari ikintu umwuka wera yakomeje kumbwira n'abandi bari maso barabizi nuko abantu benshi batacibuka indahiro bagize gute barahiye abantu benshi ntabwo bacibuka indahiro barahiye
abantu benshi ubu barenze kundahiro kandi iyo urenze kundahiro ubuhisuba ruvumwa ugira umuvumo niba hari ibintu bitoroshe nukurahira ibintu byose uzaje mukabona harimo kurahira uzabijemo witonze uzabanze ute ubitekerezeho kuko mu bintu badakora bahubutse nukugira gute nukurahira mu bintu udakwiriye gukorana amaranga mutima yawe gusa nta kubitekerezaho nukurahira kurahira ibintu byoroshye nibisanzwe ariko iyo birimo kurahira ujye witonda ukabona umukobwa apfuye kubona umusore w'ibituza wakenye ipataro yamureba mu muhanda tuyutuzabana akibagirwa ko bazarahira ko bazagira gute bazabana akabona kurahira ntibiramara iminota 3 akagira ngo ubwo biroroshye ariko iyo ndahiriza kuziri ku buzima bwawe bwose akabona kumanika ikiganza neme kujana n'uyu runaka ambera umugabo tubanye mu byago no mu munezero mu bibi no mu byiza arwaye cyangwa atarwaye dukenye cyangwa dukize nzakomeza kuba umwizerwa sinzamurenza abandi bagabo yarangiza akavuga ngo tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse kujana itorero rye akumva n'indahiro imaze iminota 5 akamanura akaboko akagira ngo biroroshe ariko umugabo yataka amazi ati modokiri ati nayigurishije tuzagenda niki ati murishira umuteto njewe ngenda muri bisi none ko dufite ibibazo ku bibazo biri rusanga ati njewe niwacu sinagiye n'amaguru sinagiye muri bisi none urajahe ko warahiye urajahe ko warahiye warahiye mu ndahiro warahiye mwongere musubizemo sede y'ubukwe urabona waravuze ngo mu bukire urajahe ko warahiye basubizemo sede y'ubukwe urebe ibyo warahiriye ibintu birimo kurahira nukwitonda umugabo nawe akavuga ati tubyaye cyangwa tutabyaye nzakomeza kumubera umwizerwa ariko hashira imyaka 3 akavuga ati wacu dukenya buzukuru sinshoboye kubana nawe utabyara akabaranyarutse mu gihe umugore atarabyara akajya kubona akabona umukobwa azanye umwana iwe mu rugo ati murebe ko adasa n'uwo mwashakanye akamubwira ati wagiye ryari ati ni wowe watinze kubyara urahiye ngo tubyaye reka mvuze ku ndahiro igihe cyaturenga ariko niba hari ibintu Imana ihanzeho ijisho ni ibintu byose buri wese yarahiriye kandi yitaye ku ndahiro kuruta ku makorasi utera Imana yitaye ku ndahiro kuruta ku maturo utura yitaye ku ndahiro kuruta ibindi byose uvuga uyikorera yitaye ku ndahiro warahiye hari umuntu umwe Imana yigeze gukosora amarana n'uwo bashakanye imyaka 6 batabyaye arambiwe anyarukira hirya atera umukobwa w'abandi ndango agiye kwipima kugira ngo Imana imwereke ko imukosoye avuyeyo aryamanye n'umugore we na wasaminda bahita batwitira rimwe ari babiri kugira ngo Imana imwereke ko imukosoye ibyo yagiye gushaka ahandi ko no mu rugo biriyo ikintu cyamubayeho kuko wa mukobwa ariwe baryamanye mbere yahise amuhamagara ati tuvugana ndatwite kandi ugomba kujya umpa amafaranga menshi ubura uko nyakeneye ntazabivuga kandi umenye ko wanteye inda ntujuje imyaka yo gushingirwa
amafaranga yose asabye akaja yamwe asabye yaba giye kurangura umukobwa akayamusaba yose agataha nta gicuruzwa azanye kandi bari abacuruzi umukobwa ati mpamagare se atekereza ko azafungwa atakira barakena umugore amwitegereje atariko sha tinje ndi kumva mfite ibibazo ngiye ku bitaro umudamu agiye ku bitaro avayo bamubwiye ko atwise ko afite umwana mu nda agaruka ari hejuru abwira umugabo ati tera haleluya sheri asanga umugabo afite urusko rumuri hejuru atatera na haleluya ati zamura amavuta undata amavuta sindazamura ndayagira ati ubu tuvugana mu nda ati muganga yambwiye ngo dufite umwana abona umugabo nta haleluya arangije ati ndabona bitabutishimye kandi umwana rwose nuwanje nawe amande mu ijuru bamuciye naye uko umwana we wo mu rugo rwe azavuka we atarurimo ibaze gutegereza imyaka itandatu tarabya ku mwaka wa karindwi umwana wa yavuka we ukaba utarurimo ayo na amande yo gutatira indahiro byageze aha amafaranga arashira barakena wa mukobwa ageze gacyo kumuhamagara ati rero ubu tuvugana ntabwo iwacu barambaza wanteye ngo nceceke ngiye kukuvuga umuhungu ahita yambuka umupaka agenda madamu windi geze mu mezi umunani hashira ukwezi kumwe madamu warabyara abyara igihungu gisa na se gute abandi baje kumureba ku bitaro baramubaza ngo se uyu mwana yagiye ati sinzi iyo yagiye ubwo ni ubuzima bubi bwo gutatira iki indahiro tatira indahiro abantu benshi bicara no mu nsengero bari no ku misambi baratatiye indahiro bakirirwa babwira Imana ibyo bayikeneyeho kandi bariho umugayo mbere ngo biyunge nayo byibura biyunge nayo byarabananiye reka mbabwire ibyo byose ndi kubabwira nagiye mbibona kubwo gutatira indahiro ubu mugore ahetse umwana atagira umuntu umuhahira kandi se w'umwana atarapfuye kubwo gutatira iki indahiro undi nawe abayishanga bamubwira ku mwana we asa nawe kandi ntiyemere kuza ngo amubone kubwo icyaha yagize gute yakoze nta kindi yazize kwihangana byaramunaniye atatira indahiro reka mbabwire uko bibiri yivuze inkuru itangira ibabaje ariko kandi niko kuri ukuri tugomba ukuri ni wo muti dukwiriye kunywa tugakira indwara turwaye bibiliya ivuga ko uyu mugabo witwa Shimeyi ni mwene Gera ngumunsi umwe Dawidi yagiye mu kigeragezo nkuko bisanzwe abakristo bose akorerwa urugomo n'umwana yibyariye witwa Abusalomo ngumunsi umwe amukorera kudeta yicara ku ngoma ya se kandi apanga ko se nahinguka agomba gupfa ngo ariko abagaragu ba Dawidi kuko bamukundaga ngo basohoka mu marembo babwira Dawidi bati nyakubahwa ubu tuvugana umwana wawe yafashe ingoma yicaye ku ntebe yawe yavuze ngo niwe mwami nuhinguka bakwici ngo Dawidi yari afite abahungu babiri babarwanyi bakomeye uwitwaga Yowabu n'uwitwaga Abishayi ngo babwira Dawidi bati nyakubahwa utubabarire ntusubire inyuma torugeze mu marembo y'ibwami umwana wawe twe turamushoboye tubabarire tumwici Dawidi arababwira ngo umwana wanje ndamunsi ubwo yabitekereje kunkura ku ngoma yabitekereje gukora kudeta mu mureki ahubwo sinshaka ko hameneka amaraso mu rugo rwanje ubu muze duhunge tugende
ingabo zitinya kubaho tuhunge duhari urarara he Dawidi ati aho ndi burare hose mu yandi magambo narangije kwitwa impunzi singiye gupfa ntarinje urateza urugomo urugambi wanje Dawidi ngo abarahunze ingabo ziramukurikira ari guhunga kuko atari byo nasomye rekane ihute ngo ahungira yerekeza Imahanayimu niko nasomye ageza hitwa Imahanayimu ngo haturuka y'umugabo witwa Shimei mwene Gera ngo yitegereje Dawidi urumva umuntu wahunze nijoro wagiye nijoro inkweto n'icyondo ikanzu zacitse ibintu nk'ibyo mbese umuntu w'impunzi nubwo yaba yari umunyacubahiro umubona mu yindi sura ngo Shimei aramutuka mu bitutse yamututse wundi jambo gutukana umuntu gututse nukubwe yica utaricu icyo taricyo hari abantu rero babwiraga icyo baricyo bakavuga ngo babatutse oyo oya bazi inkuru ntiyatukanye ariko umuntu watukanye nukubwiye icyo ukabura umuntu akavuga ngo urimbwa kandi neza uzikuri iki ariko imbwa inyuze hari bakavuga ngo dorimbwa ntago baba bagize gute ntago baba batukanye ikimenyetso cyerekana ko Shimei yatutse Dawidi nuko yamuvuzeho ibitari byo yaravuze ngo wamwicanyiwe aravuga ngo ikintu zize ndakize nuko wishe Sauli n'urugorwe narengeye kuvuga ngo uko mwari muhari ariko uko mwabisomye Dawidi niwe wishe Sauli Dawidi niwe wishe Sauli abasomye ba Bibiliya Dawidi niwe wishe Sauli ahubwo se Sauli apfa Dawidi ubwo yarari no mu gihugu niba mwarasomye Bibiliya ntiyari no muri Isirayeli Dawidi yari mu Bufilisiti yahitwa Sikulagi niyo yarari Sauli apfa mutanagira ngo Sauli nta n'umuntu wamwishe Sauli yishise ku ngota girate arapfa yari yishe kimwe mu mpfu z'abantu barenze ku ndahiro rimwe mu mpfu z'abantu bavumwe kubwo kurenga indahiro n'ubwo rupfu rurimo rwo kwiyahura zimwe mu mpfu z'umuvumo no kwiyahura birimo abantu barabyumva ngo ingabo zirongera zirababara ziravuga ziti none se nyakubaho ko wanze ko twica Abusalomu none nuriya musivile nawe ugututse nabwo uranga ko tumwica reka nawe tumwica ugututse ntagatuke databuja turi kumwe Dawidi arabare baravuga ati sewe ko ndi kumva umuganda wanyu ari ukwica gusa ibintu byose umuntu uvuza azapfa hasigara nde uraba simura muziziki kubera kwa gututse nese kubantutse ahitapfa atari ko tegeka tumwice Dawidi arababwira atari ko mwebwe ubuse aruri ya rubanda nuwo nibyariye wanyirukanye ku ngoma muri kubona wanyirukanye ku ngoma nanze kwapfa undutse by'amagambo se niwe ndemera kwapfa mumureke yitukire ariko Imana iri mu ijuru izareba inabi ngiriwe inyituri neza ibintu bidashobora benshi abantu benshi kwese nokwihorera umwe yaguteze akagusha wehe iyo umubonye uhitumu ariko Dawidi yarateye ku buryo avuga ati Imana yo mwijuru mumureka ntuke Imana irabizi ko mushoboye irabizi ko mvuze ngo apfa yahita apfa ariko mumureke yitukire Imana izareba inabi angiriye nayo inyituri neza ngo iryo jambo Dawidi avuze rikora Imana ku mutima ngo baramureka baragenda ngo Shimei aca mu mabanga y'imisozi amutuka avuga ati genda wowe genda atukana Dawidi aragenda ngo ahantu Dawidi yacumbitse iryo joro yaraharaye ngo iryo joro Uwiteka aramubonekera agira gute amusanga aho aryamye aravuga ngo Dawidi mwana wanjye ninjye wabigizemo uruhare ngo gerageswe nagiraga ngo ngupime ndebe ko imbabazi zawe za kera uzisazanye
uzisazanye nari imbiri inyuma ntago shime yapfa kugutuka nagiraga ngo ndebe ko ukigira ubuntu nka kera ariko nakuvivuye icumi ku icumi Dawidi ativuga n'ikindi Imana Imana yavuga ngo kandi namaze kwanzura kutagomba kurara mu gihuru kandi uri umwami ngo subije no ku ngoma ngo subije ku ngoma muvuge ngo promosiyo ngo Imana ibwiye Dawidi ko asubiye ku ngoma ngo Dawidi ubwoba buramufata ngo atekereza ukuntu arasubira ku ngoma umwana we aho araje ngo mu gitondo arabyuka abwira ingabo ati mubyuke mbabwire uko Uwiteka yavuganye nanjye atavuganye nanjye ko uyu munsi turarara i Yerusalemu ingabo ze ziti noneho ubwo tugiye mu ntambara ati yahubwe mwatinze kuyitangiza ubu uyu munsi turahura n'ingabo za Abusalomu ati cyane Uwiteka yambwiye ko ari abana namwe ariko ubwo Uwiteka yavuze ko ari bubane namwe nabimenye ubwo muratsinda ariko intambara mwayitsinda mutayitsinda ndabizi neza Uwiteka ubwo ari kumwe namwe nta gukeka murayitsinda ariko muyitsinda umwana wanjye adapfuye ngo bayitsinde umwana watageze gute bwiriho muri kumutende byashoboka ntago bishoboka arabivuga nk'umubyeyi ingabo zibyumve nk'ingabo ariko reka mbabwira Imana yari yamaze kubyanzura kwa Abusalomu agomba kuzira icyo yakoze kuko yahangaye umubyeyi we hari ibintu abantu batakwitura bataguhana ariko Imana ikabiguhanira ingabo ngo zahagiragiye ku rugamba ngo zigenda Dawidi avuze ngo umuntu uri bwica umwana wanje amenye ko nagera hano nanjye ndahita mwica ngo bagiye mu ntambara barayirwana narabisomye ngo Abusalomu yahagararana n'ingabo ijana ingabo 99 nawe ari uw'ijana ngo bakarasa ingabo akabona ni usigaye gusa ngo ingabo zose zirashira abona warasigaye niba araketse ko ari ukumutinya niba araketse ko ari ukumenya gukwepa niba araketse ko ari ukumuhusha ariko ngo ubwoba buramutaha aravuga ati ubwari njye usigaye gupfa ngo ahita afata inyumbu ye arayurira arahunga ngo atahe ariko kuko Imana arigambiriye gukemura ikibazo burundu cya Dawidi neje atazongera iyo nyumbu yarariho ngo yanyuze mu ishyamba rero Imana yari yabonye ko ingabo zose zamutinye kumukoraho zamutinye harige umuntu abona ateye igitinyiro akagira ngo n'Imana yamutinye reka nkubwire harige ubona abantu bagutinya ukagira ngo n'Imana iragutinye Imana nta muntu itinya kandi kugira ngo umenye ko Imana iteye ubwoba iyo wehe ukomeye ntage gufatisha bimubi ntage gufata mu rwego rukomeye igufata mu rwego rworoheje kuko nta muntu n'umwe uri mwisi Imana yakoresha imbaraga z'umurengera ngo imufate mbabwiye ikintu cya Abusalomu yari yatitije abantu benshi no mu ishuri abateolojiya bamusobanura bavuga ko yagiraga amahane cyane yari umuntu w'umunyamahane Abusalomu ariko Imana iri mu ijuru ngo yanzure ko agomba gupfa ngo yurire inyumba ngo igenda mu ishyamba ngo hafi muri iryo shyamba ngo hari hacukuyemo icyo bita ibyobo ni nka kave ni fosi kubicukuye mu ishyamba inyumbu rero kuko ituma y'umwuka ikamenya aho umwuka ugeze kure ngo itumye y'umwuka yumva uragiye ihita umenya ko aho hafi hari icyobo inyumba iva nkahanira simbuka aho hafi ho mwicaye mu gusimbuka kuko yari ayiri ku mugongo naho kumba Imana ngo yamanuye ibyatsi bita imikeri murayizi ni ibyatsi biba mu ishyamba bifite amashubi bifata imyenda y'umuntu bigenda bifata iyo mikeri rero Abusalomu ngo yari mwiza inyuma ariko imbere yari mubi ngo yari mwiza arafite uburanga ngo mu Bisirayeli bose ngo yagiraga imisatsi nk'iy'abagore kandi ari umugabo ngo imisatsi ye ngo yari ivuye ku mutwe ngo igakora mu mugongo igakora ku kibuno cy'inyuma uko rero iyo nyumbu ngo yarambutse simbutse ubwo birumvikanira muzamura ku mugongo imisatsi ye ihita izamuka ifatwa mu mikeri yo hejuru
inyumbi hita igenda Abusalomu asigara yerera mu biti anagana. Abagereranye bagereranye baravuga ngo Yesu ngo na Abusalomu ngo niwe baguye hagati y'isi n'ijuru. Ntiyaguye mu ijuru, ntiyaguye no mu isi, ariko Yesu we yahise yigira mu ijuru. Abusalomu ngo asigara anagana mu biti, inyumbi irataha, inyumbi itaha iri yonyine. Ingabo zose kuko zari zamutinye, Imana imwereka yo kwitageze gute itamutinye. Imikeri iramufata. Kubera iki Imikeri yamufashe? Nuko Dawidi yari yavuze ngo umuntu uri bwice umwana we na waramwica. None ndagira ngo nkubaze ngo Imikeri arayitwarike. Ndagutangariza ko uburinzi bwose ukeka bukuriho utabuze Imana kugufata. Uburinzi bwose ukeka ufite ntibwabuze Imana kugufata. Imana yagufatisha ibintu batenda kwitabisha urukiko. Imana yagufata mu rwego rukomeye ku buryo nta na nkete bakora. Ibintu bitagira nkete. Kuko bati se napfuye ate batanyereye ku makaro. Ninde se umufashe afashwe n'umusonga. Ninde se ibyo se bakwandika iki mu bugenza cyaha? Ni ibintu bitagira dosiye. Imana igufashe gufatisha ibintu ku buryo nta muntu uri bukurikirane urupfu rwawe. Ku buryo no kugushinga urutera ubute abantu baje impaka. Ku buryo umurambo wawe ubirwa bawubungana. Tumanze turebe. Abo ni abantu bagiye bagomera Imana. Bagiye barenga ku ndahiro. Barahiriye Imana. Abusalomu ngo birangira uko kwerera aho ngaho ngo havamo umusirikare umwe ngo w'intarutsi watatanya n'abandi ngo mukureba ngo abona Abusalomu ngo abona ari kwerera ngo arihuta aja kubwira uwitwaye waba ati Abusalomu ndamubonye ari kwerera ariko yapfuye. Ngo yageze gute? Yapfuye. Undi ati nta no kumutekura icuma ati nirigwe nishyiraho urubanza kandi yapfuye. Ngo barataha babwira Dawidi bati insinzi yabonetse ariko n'umuhungu wawe yapfuye. Dawidi ararira cyane, ararira aravuga ati ubu sinsinzi maze ku mwana wanjye yapfuye. Ngo haza uwitwa Yowabu aramubwira ati nyakubahwa twizere ko ayo marero ukwiririsha atariyo, umuhungu wawe yaturazaga rwa ntambi yagukuye no ku ngoma none arapfukarira. Dawidi atoya we nari mfite uko natabagwa ariko agihumeka. Yowabu ngo ahita abwira Dawidi ati ubu tuvugana hanagura amarerera kandi ugaragaza ko ntacyabaye dusubira ibwami. Imana yakoze ibyo igomba kugira gute gukora. Ntihagire n'umuntu umenya ko wari uri kurira. Dawidi ahanagura amarerera batsubira i Yerusalemu. Hahita hatangazwa itangazo rivuga ngo umwami asubiye ku ngoma. Umwami asubiye he? Asubiye ku ngoma. Rero ngo inkuru irataha. Radio zirabivuga, televiziyo zirabivuga. Uwitwa Shimeyi baramubwira bati urajya he ko asubiye ku ngoma ko wamututse? Urajya he ko nyakubahwa abonye promosiyo asubiye ku ngoma Shimeyi we? Shimeyi ati ndabigenza gute koko ubu ndajya he? Namubwiye ko ntacyo yaba cyo, namubwiye ko ntacyo ari cyo, namubwiye. Shimeyi aravuga ati ariko Dawidi ndamuzi, ngiye kumusabira imbabazi kuri Yorodani. Ngo arihuta mutanga kuri Yorodani. Ngo aramubwira ati nyakubahwa ati felicitasiyo. Dawidi ati merci beaucoup. Ati kandi ikindi ati umuganda wa mbere tuzawukora n'uwa kabiri. Ati humura ati ragutabaye. Uwamututse niwe wongeye. Dawidi aramureba abandi bati kubita niwe wagututse. Dawidi ati no, ntabwo nkwiriye gutangira kwica, nanjye Imana insubije amahirwe. Ntabwo uku nguko ari byo, ibi ntari byo tugomba gukora. Haleluya, haleluya. Kimwe mu bintu byerekana umuntu uzaramba ku ngoma, ntabwo muri kubyumva, nabisomye muri Bibiliya. Dawidi aravuga ati nanjye ntabwo nagera ku ngoma ngo ntangire kumena amaraso. Nanjye Imana impaye amahirwe. Nanjye nari mfite ibyanyica byinshi ariko Imana yarabindinze. N'uyu nabeho, n'uyu nagire gute? Abandi bavuga amakosa ye n'ibyaha bye batakwiriye gufata. No,
leta dushizeho ni yubumwe abantu bose bagire gute babeho tugize numugisha rihanye ageze gute singuyu se arihanye abandi batinya kubaho wakuraho umwanda warangiza Dawid ati no mureke ngenda ahubwo abandi bati no no yatutse arabatamwisha aritwe tumwica barakomeza abaje Yerusalemu Shimeyi abahongaho igihe kiragera Dawid arasaza agera mu zabukuru kanihute ashaje muri iyo minsi yaraherutse kubyara umwana witwa Salomo bivuga Shalomo bisobanura amahoro yari yabyaye umwana mu gihe cy'amahoro kandi Salomo ndagira ngo mbabwire ko Dawid ashushanya Imana Salomo ashushanya Yesu Salomo mu buzima bwe niwe mwami wayoboye Isirayeli kuva aho yagiriyeho naho yaviriyeho Isirayeli ntiyigeze igira intambara bivuga ngo ubwami bwe bwabaye ubw'amahoro kandi Isirayeli yakize mu gihe cya Salomo ariko mu gihe cya se yari yarakenye kuko igihe cya se ise yabayeho mu buzima bw'intambara gusa mu gihe cy'intambara igihugu kiba gikenye ariko mu gihe cy'amahoro igihugu gitera imbere Salomo Dawid baramubyaye yari yarabyaye n'abandi bana ariko abo bana bandi bicwa n'ibyaha byabo yabyaye witwa Munoni Amunoni agiririra ari mushiki we aramuviyora bituma apfa icya kabiri uwa kabiri na Adoniya ubwo Salomo we yarapfuye n'uwa kabiri uwa gatatu na Adoniya nawe yasabye umugore wa sengwa murongore icya kabiri ashaka kwimika ku bwa Salomo bituma Salomo amwica ibyo byose ni ibintu bituma ugomba gupfa aramwica hasigara nde Salomo yunguyu ngo Dawidi yaravuze ngo baramubaje ngo ninde uzagusimbura ukiriho muvuge aravuga ngo mujane Salomo mumwicaze ku nyumbu yanje agenda arahirire kwa zayobora Isirayeli Salomo ahita arahira kwa zayobora Isirayeli avuye yaragaruka Dawidi ngo amufata mu kiganza aramubwira ngo Salomo mwana wanjye ujye umenye Imana yaso uzaba umugabo nyamugabo uyikorere n'umutima wawe utunganye uzabashishwa byose ariko umuharomize aramubwira ngo reka nkubwire abantu zitondera nkubwire n'abantu uzafata neza amubwira abantu batatu bangahe batatu aramubwira ati cyambere umugabo witwa Barizilayi witwa nde Barizilayi yange muri imitsima ndahitwa Mahanayimu mbabaye cyane ngiye kumugirira neza nsanga yararwaye atakiryoherwa n'ibiryoshye ama PSA yarapfuye ariko ndababara kuko nari nkwiye kumwitura ibyiza yakoze aha naho reka mpavugeho nihuta ndagira ngo mbabwire dufite abantu bagiye bakora ibintu byiza ariko bukeye bagapfa kubijya ingororano zisanga barapfuye bene abo rero yari umwami w'inyangamugayo azitura abo babyaye muri kubyumva se Barizilayi were aho bibereye bibi umwami yashatse kumugirira neza atarapfa mu buryo bw'umubiri yari yarapfuye mu buryo bw'umwuka yari agihumeka gihagaze muzabisoma muri Samweli wa kabiri rwandiko rwa nako mu gitabo cya kabiri cya Samweli 19 ngo umwami yashatse kumugirira neza Barizilayi aramubwira ati singiryoherwa n'ibiryoshye sincumva amajwi y'abaririmbyi singireba amaso yanjye ngo menye wicaye n'uhagaze sincumva singi mbese ibintu byinshi Dawid aramubwira ati none se nabigenza gute mba nkugirire neza aravuga ati ariko abana be uzabagirira neza ku ngoma yawe Salomo abyandika muri agenda aravuga ati ariko hari n'ikindi ati hari undi mugabo witwa Yowabu nawe yisha amaraso atariho urubanza yica Abuneri yica nde kandi kimwe mu bintu agomba kuzira yamwishe mu gihe cy'amahoro yamwishe mu gihe urumvi dosiye yamwishe mu gihe ntabwo bari mu ntambara wenda ngo bari kurwana yamwishe mu gihe cy'amahoro uwo nawe ntazabarwa nko utariho urubanza uwa gatatu umbabarira umugabo witwa Shimeyi yantutse utaravuka
yantutse utaravuka ntabyo uzi wowe Salomo ati simwaba mwarabifashe kuri CD mukabinyumvisha ati ntabiri kuri CD ariko mu matwi yanje ndacabyumva reka ngubwire icyahande gisaza Salomo ati se abari bahari ni David ati se ndiwo gutanga abagabo njewe yarantutse ibitutsi bibi ati se aragutuka arahumeka kandi byanditswe ngo umuntu ututse imana n'umwami yicishwa amabuye Dawid ati namuhaye imbabazi nico gituma ubona acidegembya wamuhaye imbabazi ndamureka ngo abeho ariko dore mwana wanje ugiye kwima ngo mukire umwana nawe ndagusabye ntazamanuke ikuzimu imvize zitariho amaraso uzi yaranje umutunganye mu bwenge Salomati nica ndacumvishe ndacanditse Dawida barapfuye reka mbabwire mujye muri tonda gukora ibyaha muri romize barabihererekanya kera twagiraga umuntu yakundaga gusuzugura abayobozi ku rusengero umuyobozi yambwira ati ibyo bintu gukora ntari byo akavuga ati genda ati muzasimburana undi uzaza tuzakorana akavuga ndi cyawe ibyo uri kwigira bazabisiga muri romize abayobozi ko bahererekanya romize se nawe bazagushiramo umuyobozi uje bamupasa Bwiki bati runaka uzamwitondere bakagusiga muri romize nawe wunduje na ukabona ari kukureba ukavuga uti wese dupfuye iki ko ntaye navuka kandi baragusize muri romize urimo muri romize urimo kusuzugura abayobozi muri romize urimo kutukana muri romize urimo kwiba birazwi nubwo umuyobozi yava Nyamagabe agusanga mu ki ngo uyu wese kandi dupfuye katazi niyo mvuka kandi uri muri romize kushira isoni uri muri romize kugusha abagabo uri muri romize ko wambara nabi uri muri romize ko wiba amaturo romize hererekanya baraguhererekanya ntamva ingoma zose sanguriye ikibazo uri muri romize je muyitondera romize nta mpamuzi ibyo bahererekanya ntaga n'amasafuriya n'amasahane gusa haba harimo n'abantu bigira nabi mana dufashe Shimeyi yiteye jeke Dawidi apfuye avuga ati mana ishimwe wanyanga karapfuye ngo twadufatanye ikibazo ntiyamenya ko asigaye mu ki ntiyamenya ko asigaye muri romise abateye amakorasi atera amakorasi aravuga ati namututse umwana ataravuka ntago Salomo abizi ntiyamenya ko ari muri agenda akomeza gutera amakorasi ati ati bambuye amahema uwo mwami nahimbazwa yabyina Salomo ati sha ubyina utabyina watutse papa arakomeza turi imana nyamana ushigwe hejuru bakongera n'ikindi Salomo ati ibyo urimo uzamura ivumbi utarizamura idose yawe iracyari mbisi kandi byarabaye ryari yarasigaye muri romize mujye muyitondera baraguhererekanya kubera amabi yawe umunsi umwe Salomo kuko ashushanya Kristo aravuga ati ariko papa yarambwiye ngo nzice Shimeyi ariko singombe kwica umuntu taramuha amahirwe ya nyuma reka muha amahirwe aramutumira aravuga ati kandi ashobora kuba yarisubiye hatagitukana muvuge ngo amena mwuka byaramo ashobora kuba yarisubiye hatakigira gute hatagitukana aramuhamagara ati Shimeyi ngwino hano arasa aramuyambira abandi bati umwami gutumyeho Shimeyi baratebeje avuga ati se n'ubuhorora abandi bati humura ariko nanjye bidakomeye kuva yaba umwami zwari wasiba umuganda Shimeyi atahubwo abandi batashe kare njyewe ntindayo abandi bati se kufite ubwoba ntabwo ufite tuwari ati sakaye Shimeyi atahubwo irimo n'amakaro abandi bati se ufite ubwoba bw'iki ntabwo utangamitiwe Shimeyi ati natangiye n'abatishoboye ahubwo
arakomeza aracyenda bati rero niba ibyo byose byujuje ugende witonze nase ntago wabatijwe ati mfite karita y'umubatizo aragenda Salomo ngo acyagira ati bitemuze none shimeye ati ni byiza amakuru ati ni meza ati komera shimeye ati ni buhoro buhoro Salomo ati utuye ajya ati ntuye imana yimu yo iriya hose sitwumvishe ngo imigezi yarahuze ati cyane yatujyaniye imyaka ahubwo hari n'abantu bapfuye yo shimeye ati mwihangane Salomo yakumvuga ati mwihangane shimeye yakumvuga ko ndahiko mwihangane cyate ndabwa kenyesha umuntu ukumbwira ngo nihangane ati desi n'imyaka yararumbye ati ati muhumure ati ariko muzabaho ati tuzareba uko tubigenza shimeye ati murakoze cyane kudutekerezaho Salomo ati se wagukura muri ayo manegeka akagutuza hafi shimeye ati mwiki wagukura iyo hirya ukaviyo muri ayo manegeka ugatura hafa shimeye ati mushobora kuba muta mwivuge neza nyakuba Salomo ati senje ndavugishwa ko mfite ubwenge ndi kukubwira ngo wagukura muri ayo manegeka akagukura muri ibyo bibazo n'akaga n'akangaratete akakuzana akagutuza hafi hano hafi y'umudugudu uzaje urabona amazi n'amashanyarazi bitakugoye shimeye ati ubwo nabona amafaranga aguze ikibanze naha umwami ati suriri gugura kandi nguhaye nje ndashaka kuguha ikibanza hano muri Yerusalemu mukake nkopase nkaza ndishura ku kwezi umwami ati nuko kugabira ntagaruka kugurisha cyangwa kugukopa ugatura hangahe Yerusalemu shimeye ati yo wanciye kirwose ati zana abana bawe ngwinuture ngo amuhe ikibanza ati hari Yerusalemu niho ugiye gutura shimeye ati murakoze kudutekerezaho atariko kuvutuye hariya harabindahiro harabiki kugira ngo agutuze muri Yerusalemu mu kibanza utaguze birasaba indahiro Yerusalemu byasobanuraga umurwa w'amahoro umurwa w'iki aho batarari rondo aho utakwanika imyenda ngo bayanure ni muri Yerusalemu aho wasiga isahani hanze mu gitondo ukayihasanga ni muri Yerusalemu ni mu murwa w'amahoro Shimeye rero ahatuye nta kiguzi atanze Shimeye ahatuye nta n'umukomisiyoneri wamuhuje nawe Shimeye arahatuye mana we abaratangiye mu gitondo ati sinarinze ko wangirira neza uca sinarinze ko sinarinze abatari kuririmba ndi kubareba wangirira neza cya warakoze akaririmba kaba karazamutse abarabyinye imbere y'umwami umwami ati ntabwo izo ndirimbo arizo ziraduhuza harabamo n'indahiro ntabwo izo ndirimbo ntacyo mfana nawe n'amakorasi ndagira ngo turahire kuko amakorasi ajana nuko umuntu yaramutse ariko indahiro amakora asazana nuko umuntu Zion shime ndagira ngo nkurahize uzamuri ikiganza cy'iburyo nkurahize kugomba gutura Yerusalemu butahava ndavuga mu gakiza Yerusalemu bivuga mu gakiza bivuga mu iki n'abantu babiri bari kwikira ni hehe Yerusalemu ni mu gakiza ugomba kuba mu gakiza butazagira gute tazakavamo umunsi wavuye Yerusalemu ukagira handuja haba mu kabari haba mu buraya haba mu bushura uzamenye kutazabura gupfa shemeye ati nanjye niba ntarasaze ubu sinaba nasaze ku buryo nahava abandi bashatse kuhagera biranga none nje ndahageze ngo mpave nyakubaho shaka ibindi uvuga kuhavaho ntibyashoboka umwami ati zamura ikiganza shimeye ati nje nitwa shimeye ndahiriye ku mugaragaro ko ntazava i Yerusalemu kuko ariko nsezeranye n'umwami Salomo nintatiriye indahiro ngavi i Yerusalemu nkambuka umugezi Kidironi nzatse amaraso yanje ntazagira undi abarwaho njyemeye ku bwende bwanje asante amanura ikiganza
Salomo ati ngaho genda ujye urahahira muri Simba. Shimeya batangiye gukata umujyi bati dore cya gihugu cyatukanye kinari mu mujyi ahandi batuwamutujemo ko ari umuhungu yatutse se. Urumva hari urubanza. Shimeya Bibiliya yavuze ngo ahamara iminsi myinshi siko murakaye. Ubuse kanibwirire hejuru haleluya rata. Teumva se. Bya Yesu bifite abakiriye haleluya. Bibiliya nayisomye iravuga ngo ahamara iminsi myinshi nkwe ariko hasize iyo minsi barayikusanya mu myaka bayigira imyaka itatu itatu ari mu mbabazi yarahawe imbabazi z'iteka ryose ariko azivamo sha azivamo ngo bukeye ikintu cyazimukuyemo urakize kikubwiye wakwikubita hasi ngo bukeye abere Yerusalemu aracuruza runguka ifaranga riraza icyakozeho cyose kikaza ibintu rero by'i Yerusalemu aba hari abakiriye niyo wacuruza injugu barazijya ukunguka uzana inkweto karanguza uzanura komanda wazane kontineri bakayiyora bakayijyana ibutare n'igikongoro i Yerusalemu amafaranga ni yabo ibintu byose ngo ifaranga riramwitaba ngo atangira gushiraho abagaragu aba kuri porotayi abapakira abapfuna abana ababajyana ku ishuri ngo havamwo babiri abagaragu bangahe babiri siko mutari kunyumva se ndi kuvuga uko Bibiliya yavuze havamwo abagaragu bangahe Imana ishimwe aho bari kundeba neza niho nderekera havamwo abagaragu bangahe babiri ngo abagaragu be niba barabonye ariko bahemba make bajya kwishakira akazi ahandi ngo barambuka kidroni ngo bigira kwa kishi wigati na jigati kandi abagaragu be dore ko abagaragu be nta kibazo bo ntibarahiye bose bararahiye mwiriwe mwicaranye uti witonde bo ntibarahiye tugakurikira batararahiye kandi weho wararahiye tukishinga batararahiye kandi weho wararahiye tugira abantu barahiye ariko bishinga bataragize gute twigeze gutaha ubu kwa hantu barabyina ibirori birashuha bazana abakobwa bazi kuririmba bararirimba hari nijoro tubona saa tatu zirageze saa yine hari kera ubwo mbona umusaza araje asanga abakobwa be bane baraho ahita arobanuramo uwashatse arambwira ati weho kuri hano undi ati ninjye njyenyine se abo bose abantu atabasura kubishinga ati none se papa twese nturi papa arambwira ati abase hari abagabo bagira wowe warashingiwe genda uje mu nshingano zawe ati vuga twese dutaye atabangaba se ndabi uri kubishinga aba ntibubatse igenda aja kutekera umugabo wawe amwibutsa ko yagize gute yarahiye cyo mu nshingano reka abangaba ntibari bashingirwa ntibazi uko bigenda tukishinga batararahiye kandi weho wararahiye ndagira ngo mbabwire Shimeyi abagaragu be ntibarahiye ariko Shimeyi yararahiye ngo baramubwira ngo ubu tuvugana abagaragu bawe bambutse Kidironi bagiye igati Shimeyi aho kugira ngo yibuke ko yarahiye kandi nukuri mu bintu wabura ukabona ibindi nabagaragu ufite amafaranga ubuze shofera giye agasiga imodoka ufite ikibazo ngo shoferi yagiye imodoka yawe iri mu rugo mu bintu utazabura ni umushoferi abafite perime bose se bafite imodoka ngo umukozi wo mu rugo yagiye ngo none ngo niyo mpamvu ngo tutariye ubu hari umugore wabibwira umugabo se ngo turaburaye kuko umukozi wo mu rugo yagiye nese ibyo yabijanye umukozi ataraza si umukozi se niwe bijyo nekuza mwica inshingano ngo nukubera umukozi ngo iyo umukozi adahari tujya nabi umukozi aza abizanye se umukozi se azazanye ibijyo ataraza se ntimwajyaga aho batamugira se ntibajya uko ni ukwica inshingano ntabwo umukozi wawe yarahiriye gutekera umugabo wawe kujya wishinga batararahiye umukozi se yararahiye ibintu byose biri muri Bibiliya hari uwo rero nigeze gusanga afite amafiyeri ngo umukozi w'Imana
ngo ngongeze umugisha ndakubonye ngo mfashe gusenga gusengera umukozi wanje ngo afite ikibazo gikomeye ngo ateke umuceri ntubyimbe ngo mbese ngo ndi mukozi wagiye ngo umufuka twawujya gukwezi kose ngo ariko we ngo mu byumweru bibiri ngo n'utundi tusiduke ngo umuceri ubushize ngo sinzi ujyana ngo afite ikibazo cyo kutabyimbisha umuceri rwose ngo ku kuboko kwe ngo gusengere ndamureba ndavuga ntari kwabirasi ariko abasenga twaragowe nsengere icyo ati sengere ku kuboko k'uyu mukozi kujya kubyimbisha umuceri ngo umuceri ushira vuba ndamwanditse urarinda wabara iminsi umuceri ushira iyo mumaze kujya musubira kwituma mu mufuka nse kuri guseka navuze nabi yarari kuvuga iki mukemu wabwiza ukuri umuceri ushira vuba mese iyo mumaze kujya musubira kwituma umwe mwawukuye akabana mujye muri kubwirasa mese ntiyarahiye agomba kubikora uko abyumva weho warahiye ugomba kumucunga uko bimera ngo umuceri ushira vuba jya kureba muri fosi urebe ko gutarimo abana dufite ibyo gusengera byinshi ku buryo ibyo ngibyo tubitaha turaza gwandambe cyese njye namubwiye nti ntabwo ayo masengesho nyasenga nasengera basubiye inyuma bakagaruka mu torero reka aba turi kumwe haleluya dusoze neza nuko mu bigenje se haleluya namwe dusoze neza Imana ibahe umugisha Bibiliya nayisomye ivuga ko Shimeyi yarambutse aragenda aragaruka aragenda gira gute reka mbabwire kano kantu ko kavuga muvuge ngo amena nkababwire ijambo kugenda ukagaruka ubu dufite abantu bagenda ariko bakagira gute umuntu akaja mu kabari ariko akagaruka no mu cyumba cyo kwa gatatu wamubona aha ukagira ngo ntaho yagiye dufite abantu bagiye ariko bagira gute bagiye bagenda baragaruka ukagira ngo umuntu yagiye mu bukwe naho yajanye n'umusore baje mu byabo ariko kongera akagira gute akagaruka ati haleluya turahari se ntago ziyo yagiye nuko umuhuye agarutse ariko yari yagize gute dufite abantu bagiye baragaruka Imana ishimwe ko ihuye nawe ugarutse kuba ugarutse niyo mpamvu ugomba kubibazwa buretse wumve ko Imana itabesha uretse wumve ko Imana kamera y'Imana ibikuriho izi za hano mu rusengero ziri fixi izi zo ntabwo zijyana na ariko kamera y'Imana iri kuriho ngo umwami Salomo ngo baramubwira bati nubwo uri hano Salomo Shimeyi yambutse yagiye Gati Shimeyi ati sawa mu mwihorere icyo nicyazazira ngo hashize iminsi Shimeyi yakoze nabi yareka abagaragu bakagenda akazashaka abandi yararaba iki waba uri bose ukabura abagaragu ariko kubera gukurikira abagaragu gukurikira iki age kuzazira abagaragu Salomo aramuhamagara ati Shimeyi ngwino ndi kugushaka Shimeyi abaraje atarabimenye ko nagiye se bita Shimeyi ni byiza amakuru ni meza mazimese ate dukataka tumujyano hafi ege ntari ndi nyarugenge ndi kumuhima ege ntari ndi kumuhima ndi mucyo mbese ntabwo narenze mu kanogo rwose eh sawa amakuru mfite se ko igati baherutse kukubona hari umuntu wambwiye ngo akubonye igati muri rompu shimeye ate ngo iki hari umuntu aherutse kumbwira atambwira n'imyenda ari wambaye kandi ushobora no kugira icyubazo ugahita ubona n'ifoto yawe uri gati ndayifite kamera iki ntago muzi kamera umugore aherutse kujya muri banki asanga abandi bicaye ku gatebe umuntu asiga ishakoshi aza kuri gishe bamuha amafaranga undi abakoze mu ishakoshi akuramo telefone ayikubita mu sutiye ahita agenda ati nzabikuza undi munsi abaragiye mu gukata mu mujyi umudamu amaze kubara amafaranga asubiye mu ishakoshi abura amatelefone ati telefone yanjye barayijyanye
yabonye Jera. Jera! Jera ati nibiki kurukwa biracana ati telefone yanjye barajya ati hano mujye mugira nibisamba. Jera ati humura mubye ico cyarakemutse. Humura tubabarira utubwene niba wayizanya ati nica yahanari nyifite. Nitabye n'umuntu nda nyisubiza mu ishakoshi nzi imbere mu mpa amafaranga. Ahitabwira umutekinisi ati ja kuri kamera. Abageza cha subize nyuma ati dore ndica ya dore urahagurutse dore ishakoshi hasiga dore umuntu hasiga dore subize nyuma dore dore nguwo arayifashe ayikuyemo musutiye arasohotse nguwo abasekirite mumuzane umudamu yabaye ari gucaracara mu mujyi yumva umwafashe ku kuboko n'unduko ndati ko mumfashe muramfata ndigisa abatececeka bino tukubwiye hakiri byiza azaniyo telefone undati njewe ndi igisamba ariko mwabuze abo muvuga tugira abantu hano ku buryo utakwibeshya ngo umubwire ariko reka kamera y'Imana yihorere ibintu byose biri muri kamera baramubwira bati ngwino hano nje sindi igisamba ndi mukamenyere kandi babahanire kuntesha agaciro vayo baramujyana kuri kamera bati katurebe bagira ngo cyo basubize nyuma baturiya ninde ati ni njewe ati nageze muri ya gute ati ukoze kati nkoze mu ishakoshi yande ati ntaze nyirayo ati komeza tukuye mwika ati telefone komeza uyishize ati muzotiye dukomeza ugize gute ati ndasohotse ugize gute ati nkomeje kugenda none turi kugutesha agacira madama tangeye da kamera y'Imana ntimuzayikira waragiye uragaruka mwakira ijambo ry'Imana ndasoje waragiye uragaruka kandi ndagira ngo ngutangarize ko ijambo Salomo abwiye Shimeyi aramubwiye ngo Shimeyi ntabwo ugiye kuzira ko wagiye ukagaruka ugiye guhita uzira n'ibyo wakoze kera utari waraba hari warababariwe kandi uzi ko wabikoze ndagira ngo nkubwire ngo iyo ubabariwe ukongeraho ibindi byaha uhita uzira n'ibyo wari warababariwe nabyo uzabizira kuko kimwe mu bintu bibabaza waguhaye imbabazi ni ukutita ku mbabazi wari waragiriwe ukongeraho ibindi byaha bene data nshuti z'umusaraba abantu barenze ku ndahiro kandi bakomeje kubwira imana ngo ikemure ibibazo byabo abantu barenze ku ndahiro bakomeje kwereka imana ko babayeho nabi bayeho nabi Salomo aravuga ngo uhereye none kuko wari wararahiye ugiye kuzira ko warahiye kutazambuka ukaba wambutse ngo ahita abwira uwo muhungu aravuga ati kandi ikindi urazira ugiye kuzira ko watutse umukambwe wari ati nibyo se birimo wari uhari aravuga ati muri romeza bigize gute birimo muri romeza birimo watutse umukambwe wanje nubwo ntari nakavuka ariko biri muri romeza Salomo ngo babwire uwitwa Benaya aramanuka afata Shimeyi aramusumira aramwica azira kute kutita ku ndahiro yagize gute yarahiye reka nsoreza kuri aba bahungu b'abahanga mu minota itanu nsigaje natagiye aba bahungu ni mu gihe cy'intambara ya Sawuli n'abafilisitiya Sawuli ngo barayirwanye ngo abonere akazi cyane ahita avuga ngo kugira uru rugamba turutsinde bisaba kurahira bisaba kugira gute reka mbabwire iyo bikomeye iyo urugamba rukomeye urahiza ingabo bisaba kurahira tugiye kurwana intambara intambara tugiye kurwana nta muntu turabona ari kujya avuka nta uraje mu misigati nta uraje mu bisheke ntagira nuje no mu myembe n'amatunda n'amaronji mbese twatake intambara nirangira amatunda yiko mbere tubabujije kureba hirya no hino mwebwe mwataka umwanzi gusa intambara nirangira murarya na saradine nta muntu n'umwe uri bugire icyo afata urugamba rutararangira abandi bati yego afandi Sawuli ati ntabwo ndabivuga mu magambo gusa buri wese narahira ikidambura ikiganza
avuga ati ningira ico mfata urugamba rutararangira mbicyozwe bose bararahira ngo mu rugamba urarwanye ruva mu gitondo ruva cyane ni mu rukerera niko bibiliya ivuga yindi ngo bararwana ngo bararwana umwanzi yirukira mu ishamba bamusangayo barakubita barakubita ngo mugiye bakirwana ngo masaha barabafashe izuba ribarirarenze mu nda nta kintu kirimo ariko barwana birukanka intege ziba ziracitse ngo kugira Imana yerekana imbaraga z'indahiro ngo umwe muri bari mu kugenda ngo bakandagiye mu buki mu kureba torubuki hasi we aravuga ati kandi turashonje aravuga ati hagire nuko za ikiganza kora hagusa mwibuke ko twarahiye bibiliya yavuze ngo bageze mu ishamba basanga mu buki bushonga ntihagira ukoraho ngo akore ku munwa suko bari banze ubuki ariko batinya giki indahiro batinya giki imbere y'ubuki banze gukoraho kubera gutinya iki Salomo rero yagiye gusoza mu mubwiriza 8:2 abwira umuntu wese waje mu masengesho yo kuwa gatatu aravuga ngo nkugiriye inama nkugiriye iki uzi kubwiriza ariko bizaguhira niwirinda iki indahiro ha uzi gusirimba ariko bizaguhira niwirinda iki Urumwanuza ariko bizaguhira niwirinda indahiro. Ifite ibisubizo n'ibitangaza ariko uzabibamo niwirinda iki indahiro. Inama nkugiriye nuko wakomeza indahiro y'umwami warahiye Imana. Mwakire ijambo ry'Imana. Mwakire ijambo ry'Imana. Turagira ngo dusenge Imana uyu mwanya abantu benshi barenze ku ndahiro umuntu agatinyuka ati rwose sinzaharika sinzacinya umwo twashakanye bwaca akabikora warenze ku ndahiro undakarahira ati rwose ndarahiye ndarahiye sinza bwaca akabikora mwagiye murenga ku ndahiro indahiro twasezeranye n'Imana tubatizwa ndagira ngo mbabwire ko nibake isigaye ari ubuziranenge kera haraga korase twateraga kubera ko twari tuvuye mu gihe cy'intambara abantu bari bari guhimba bitewe n'amaranga mutima yabo agakorase twateraga kavuga ngo igiye wabunda bundaga mu ntambara wasezeranye n'Imana ko nikurokora uzayikorera amanywa na nijoro None ibyo wivugiye birakunaniye tukaba turagatambye tukakabyina tukakabyina Imana ikature bigavuga ite dore ibyo bigware iyo si niyo kubyina kandi byarabananiye rero hari n'indirimbo turirimba tukaririmba ibintu byatunaniye aho kugira ngo dusenge Imana itubabarire kandi Imana itugirire neza murahari murahari mbabwire uko dusenga ndagira ngo mbabwire bene data abantu baje gusenga muri iki cyumba cyo kuwa gatatu njyewe nshizirungu nabonye byinshi nubwo ndi muto ariko nabonye byinshi nabonye umusore n'umukobwa baba inshuti umwe ari umusore undi ari umukobwa barigana bahuriye muri La Jepora umwe ari mu wa gatandatu undi ari mu wa kane barakundana kandi basenga igihe kiragera urumva bari barahanye igihango babaye inshuti kandi bose bari inshuti na Yesu igihe kiragera umusore atsinze abona bursi aja kwiga muri kaminuza ari muri kaminuza umukobwa we akoze cya leta abona diplome gusa ntiyaje muri kaminuza ubwo abonye diplome atahe iwabo iwabo ntibari bafite amafaranga yo kumwigisha asubira mu giturage wa musore rero kuko yaraza ubwenge atsinze ibigo biza kumushaka yatsinze afite amanota meza ahita ahabwa akazi keza ari umusore bamuha n'imodoka y'akazi bamuha n'inzu yo kubamo wa mukobwa kuko bari inshuti
aja kumusura agiye kumusura aho yakoraga baraganira baje ku rusengero batashe baje mu rugo kuganira igihe kiragera burira wa mukobwa ateze imodoka ngo atahe ni mu giturage imodoka irabura omasarate dusubira mu rugo jya muzagendesha baratahana iyo joro baryama ku gitanda kimwe kandi bose barabaga muri rajepora buca mu gitondo rero umukobwa ataha ariko urumva nyine bakoze ibyo barakora haseza ameza atatu umukobwa abwira umuhungu ati ndatwite umuhungu atubwa bazabyumva bizagenda ute ko njye wahomba ndi umudiyakoni w'umusore umukobwa ati nanjye ahomba ninjye uhimba indirimbo byazagenda gute handi bati kandi no mu rugo bazi ko turi inyangamugayo bizagenda ute ati none bigenda ute amasore ati ngwino tugende aramujyana amujyana ku muntu biganye wize ikiganga inda bayikuyemo hashize iminsi barakomeza barakundana bategura ubukwe bateguye ubukwe barabana basezerana kwa pastor pastor abasezeranya nk'umusore n'umukobwa ariko mu ijuru hari umugore n'umugabo abandi babaje inyuma bavuga ngo rabagirana mugeni rabagirana bageze wabo mu rugo barabana bameze neza bafite n'amafaranga babaho ntibabyara umwaka umwe ntibabyara uwa kabiri ntibabyara uwa gatatu ntibabyara bageze ku myaka irindwi turi kubasengera imana iratubwira ngo bariya abantu muri gusengera suko nabimye umwana n'imirimo bakoze yabahesha umwana ariko barampemukiye tutse imana bagwemukiye gute barampemukiye ku buryo n'imirimo bakora itakorosa igihe mubampemukiye bakoraga imirimo bene data barazaga basanga baha abantu bari kuba ku rusengero ati amabati yose ninje yabona abambaye ubusa ati mwese mugende babaha imyenda ariko ntibyakuraho igihe mubagize gute bahemukiye imana igihe murakizi turi gusenga imana yatubwira ngo mugende ijambo ni rimwe muri bubabaze mubabaze ngo mbese kuva aho mwamenyaniye ntabwo mwigeze mutwita mana ibintu turabibwaza abantu batagira umwana ngiye mugende muyobabaze gusa ibindi ndaba ndi kumwe namwe tuzinduka mu gitondo twari twaraye mu butayu mba mu magurupe menshi turagenda dusanga umugabo avuye muri dushi agiye kuja mu kazi tusugiye ati njyewe ngiye mu kazi tuti turaje ati muvuye ati mu masengesho kubitamo amatiriningi yicara ku ntebe z'amafute y'amaguru arambiriza nk'iriya umudamu nawe arabyuka arambara ikanzu tumwicara ati se imana ibadutumye ati ngaho se mutubwire icyo imana ibabwiye abantu bo bafite ibibazo baba bakunda kumva icyo imana ivuze tuti imana iravuze ngo tubabaze ngo mbese kuva igihe mwamenyaniye mwabaniye nta mwigeze mutwita umudamu ababebye mu marinete ati ye imana yavuze ngo nta mwigeze mutwita umudamu ati ibyo ngibyo muri gutera urwenya muvuge ibindi tuti ni ko imana yatubwiye nta mwigeze mutwita umudamu ati ni imana yibabwiye se ngo muyitubaze ye imana yabivuze ni ko yababwiye umudamu ahita arira umugabo we rero aba ari seriye ati rata mutubwize ukuri imana niko yatubajije tubabaze iryo jambo gusa ntimwigeze mutwita kuva aho mwamenyaniye umugabo aratureba ahita ashyira amavi hasi aravuga ati rero igihe twabaniye ati na bino ntibabizi ariko madamu namanura amavi hasi twibwizanye tubwize imana ukuri ubwo yabimenye ubwo yabimenye nyine barapfukama umugabo aravuga ngo ntago twari tuzi ko oya ni umudamu wabivuze ngo mama ngo ntago twari tuzi kubika inzika gutya umugabo ahita mbwa ati wivuga imana wivuga nabi ntabwo ari ibika inzika ahubwo ni twebwe twiyoberanyije umugabo ati rata bene data iki kintu kimaze imyaka umunani njyewe namenyanye na madamu twiga hashize iminsi nje ndangiza kwiga nja muri kaminuza ndayirangiza madamu ntiyabona kaminuza njyewe igihe kiragera
mbona akazi madame ansuye ubonye na buri modoka turarara ariko bene data bwarakeye madame avuga ngo aratwite tubura uko tubigenza ubwo rero nyine tubona tutakora ubukwa twite tuyikuramo tujya ko murabibona ko twabanye sinamuhemukiye tubanye rero ntitwabyara none impana ubwo bavuze ngo twihane imana ntitubabare twarasambanye akivuga iryo jambo umuhanuzi abayikojeje mu mico imana iramanuka iravuga ngo kwari ukugira ngo mbereke ko ntabanga ariko sinabahera igisubizo ku cyaha ndi imana ibakunda kandi saha gusa murabivugira musubire aho icyaha cyabereye muri gacaca basubizaga umuntu aho icyaha cyagize gute musubire aho icyaha cyabereye mujye gusaba imbabazi pasiteri wabasezeranyije nk'inkumi n'umusore mumusaba imbabazi musaba imbabazi abakristu babagiye inyuma bazi ko mwera kandi mwarakoze icyaha muhagarare imbere iteraniro musaba imbabazi nimuvayo muzaze mbaha umwana umugabo yumvise ijambo umwana yahise avuga ati turi kuwa kangahe turi kuwa kane ati ku cyumweru tuzajyayo yahise asaba agahusa mu kazi imodoka yuzuza esanse kuwa gatandatu yagiyeyo arara ahantu ku nshuti ye n'umugore we ku cyumweru baramwakira banamupanga ku muntu urigisha kubera kutabimenya uzi ibibazo byabaye abantu bagiye bakagaruka tugira ngo ntaho bagiye bamupanga ku muntu urigisha nk'umuntu bari bakumbuye aranga aravuga ati nta naje kwigisha ibyanzanya murabibona bati nyabuna watuzaniye amakaro mu rusengero nyabuna watuguriye ibyumigisha turacya gukunda afite amavuta aravuga ati ibyo nimwe mubizi n'imana izibindi barangije bati se nturigisha toya uragenda uteze ati ndavuga amateraniro arangiye abantu bose birirwa mu materaniro bamureba bababajwe n'uko atavuze bagiye gusoza batereka twakira runaka afite ijambo ahagarara imbere aravuga ati sindatera haleluya mwaramutse yego mwiriwe yego nitwa runaka muranzi abageze hano vuba mwasanze narimutse nabaga hano ndi umusore niho nakoreye ubukwe ariko mbere yuko nkora ubukwe nakoze icyaha nguriya njye na madamu wanjye twari tutari abana turasaba imana imbabazi ko twarenze ku ndahiro y'ubukristo tugasambana icya kabiri turasaba umushumba imbabazi basanze uwabasezeranyije yaragiye mu kiruhuko cy'izabukuru bajya kumuzana iyo yari bari bamuhaye ngo aze kuruhukira baramuzana n'imodoka atuye niwe wari ukiri umushumba yaradusezeranyije tumusabye imbabazi ko yadusezeranyije nk'umusore n'umukobwa kandi twari umugabo n'umugore turasaba imbabazi abaririmbyi batugiye inyuma batera amakorasi turasaba imbabazi abatekinisiye bacuranze bazi ko bari gucurangira umusore n'umukobwa twarabaye umugabo n'umugore turasaba imana imbabazi bararira urusengero rwose rurarira bararira amarira imana ihita ibabwira ngo ndabababariye amateraniro barayasoza barahoberana kugira ngo babereke ko iryo torero bari babakumbuye baramugaba ati none ubwo uruhutse umaze gusaba imbabazi nta twakora konseri ukigisha tubuho nakwigisha bashyiraho amateraniro nimugoroba arabasuza mu ijambo ry'imana asoma ijambo rivuga ngo wahirwa uwababariwe ibicumuro bye ibyaha byo bikagira gute bigatwikirwa barasoza arataha batashe imana irababwira ngo muce mu isoko mugura imyenda y'uruhinja icyo twapfaga nicyo ariko si utwo dushi ni utwanje na imana ngo muyakome ntabwo ayo mashangana n'abantu baraha muyakomere imana dusenge imana muce mu isoko mugura imyenda y'uruhinja baca mu isoko barayigura barataha reka mbabwire uwo muntu ni inshuti yanjye yarambwiye ati ntuzamvuge izina ariko nubona abantu bari gusenga basengera ku byaha uzababwire ko aribo bibujije imigisha atari uko imana yabuze icyo ibakorera ati njyewe narabibonye namaze imyaka 7 ntacyo imana inkorera kandi ishoboye kubikora ariko ku munsi niyunze nayo yarayibikoze nyuma y'ukwezi kumwe madamu yari atwise
atwita amezi 9 ibyara mu mwana w'umuhungu sanase abasubiye yabyara umukobwa asubiye yabyara umuhungu ufite abahungu babiri n'umukobwa umwe babyaye abana bazubwenge mu ishuri abana b'abasirimu cyane bakomotse mu mbabazi z'Imana bakomotse mu mbabazi zima Yesu abahumugisha kandi abarebe neza ndagira ngo umuntu wese areke kureba kuwundi yirebeho dusenga Imana baza umutima wawe bwira Imana uti niki nakora niki nakora mbese niki naguha ngo kigushimishe mana kinezeza umutima wawe Nuko utishimira ibitambo mbiguhaye ibyo ntunze byose ni byawe icyo wishimira n'umutima umenetse uwo ntuza usuzugo twese turirimba ko gusa ni kinakora Asimana ngokigushimishe ba kinezeza umutima wawe oh nuko utishimira ibitambo mbiguhaye ibyo ntunze byose ni oh eh icyo wishimira nu Nagira ngo dusenga Imana dusabira imbabazi umuntu watatiye indahiro abyemera kubwende bwe akavuga ngo Mana nabimenye urufunguzo rw'ibyanje no kwihanika icyaha ahagurukira aho ritumusengere ndagushimye mwami wa uhagurukira aho ritugusengere aya mahirwe ntagucike ndagushimye mwami nta rundi rufunguzo ibyo urimo byose nubwende Ibyo ukora byose ni zero. Imirimo ukoreye kucyaha niko kwirirwa kurugira ukinze. Niko kwirirwa kurugira ukinze. Mwene data teye intambwe araje. Tere intambwe uzano tugusengere. Ufite iso n'intaze ariko ushaka imbabazi z'Imana naze. Ibyo ukeneye ku mana nibyo byinshi. Ibyo ukeneye ku mana nibyo byinshi. Ishakoshi yawe uyizane, telefone yawe uyizane. Ntabwo ngaho ntaga abantu bose bari hano barabikubikira. Ishakoshi yawe ntuyisige telefone yawe ntuyisige ariko utera intambwe ubwira Imana uti Mana uwiteka warandondo yuramenya uzineza imigendere yanjye nazabura kure cyane ibyo urasigaye wowe ubwo simbere ni inyuma Naguhisha nte ibiri mu mutima wanjye kubitwikuruwe nk'ibyamba y'ubusa naza kumwijururiyo umwosi mugerayo ntacyo nagu Naho nakuisha Ndagira ngo dusenga Imana mureka abantu bahunga umujinyu uzatera mureka abantu bahunga umujinyu uzatera Le mori e godre telefos alibari abone Mika trefa si trova simodi nao Bibere praine fase le wote Mutanga inzira abantu bahunga umujinyu uzatera Mutanga inzira abantu bahunga icyaha n'igisa nacyo Aya masengesho nayo kwanga icyaha n'igisa nacyo ni kinakora mbese ni kinakuwa nta kibazo murire ayo marira nayo kwinenga ayo marira muri kurira natwe twarayarize ayo marira muri kurira na Petero yarayarize Nuko utishimira ibitambo mbiguhaye
umucyo wishimye iteraniro ryose mahuruke iteraniro ryose mahuruke uruza usuzugura iki ni kinagura bazimana icyo wakora Shamba amaze kwihakana Kristo mwaragiye muragaruka ariko umwami yagendanye namwe Elisabwe Gihazi yaramubwiye ngo nubwo wagiye umutima wanje wajanye nawe umutima wanje wajanye nawe ndagutangariza kwaho waja hose nubwo haba mu ndake muse yamazi umutima w'Imana ugerayo niyo waza hejuru ukabikorera mu ndege kamera y'Imana bihari Leboni akor God the love ndagira ngo tutumira abakozi b'Imana abashumba bahano muri ritorero batubwira uko dusenga abapfukamye kandi munamuke ntabwo hano ari mu musigiti munamuke munamuke rwose Imana yacu bamwijuru niko Dawidi yavuze munamuke munamuke ayo marira murira natwe twara yarize turi kwihana kandi ayo marira ni meza